Ministre utuma twishima wanyuzwe na album ya Riderman na Bulldog yabemereye inkunga Ministre w'urubyiruko no guteza imbere abahanzi Dr. Jean Nepo Abdara utuma twishima yavuze ko yakozwe ku mutima na album cya Riderman na Bulldog by'umwihariko akaba yarakunze indirimbo nkubona fo ahita anabemerera imunga ibingibi bivuze iki bivuze ko noneho ya hip hop ya marira abaraperi bavugaga ko yabuyobozi bwarabatereranye amaradio yarabatereranye abakunzi ba hip hop barabatereranye ese noneho baba basubijwe kwibere Ikinaze kubivugaho ikinjiye kino ko ni ikintu cyiza minisitiri agaragaje ubwo nyine babarape bavuga ngo nago abashyigikira cyangwa se bafite abashyigikira minisitiri abitse ko nyine akunda hip hop reka ubwoko bwa hip hop akunda cyangwa se amizi cyanya kuri cyana ngo hip hop baye batanze submission yayo muri ministeri ahubwo arayibonye arayishimira cyangwa se bitewe nuko yahuye nayo bitewe nawe yahuriye nayo yumva kore nayo yumvise ndimba kazumva neza ni ikintu twakishimira ko dufite minisitiri ubasha kumva ibihangano by'abahanzi bakora akabyakira akajyana ku mantera biteraho bigaragara ko nyine hari icyo tumwite kwamwitegaho cyiza mu minsi iri imbere gusa nanone ibingibi n'abakozi ibingibi twizere ko buri muhanzi wese uzakora EP cyangwa se ya album hari inkunga zamwemerera hanyuma rero abinyujije ntangira gutya gusa ntabwo bizarangira gutya gusa niba bikoze kuri abangaba nabandi azaye bakoze minisitiri utuma twishima yakomoje ku ndirimbo yakunze kuri ya album aho yavuze ko aba baraperi bamukumbuje hip hop yo mu myaka yatambutse birashoboka ko uhereye kuri kano kantu mukotinza ngaha utuma twishima akunda hip hop kuva kera nta bindi nari kwihiringa cyangwa se uko kano kanya wenda ari muri position irebana n'umuziki nyarwanda urumva ko birashoboka ko afite n'umuntu ushobora kuza akavuga ngo minisitiri twamumenye ejo bundi ngo nakuretwa twumuzinge sumutse yawuzi ryari urumva ko minisitiri cyarayizi minisitiri yarayizi ikurikiye kuva kera ahangaha rero aragira ati kimwe n'abandi tungana mwadukumbuje hip hop ya kera mwakoze indirimbo nsubiramo kenshi ni nkubona fo nanjye iyo mbonye umuntu uri gukinira ku isahane y'undi muntu mubona fo ayo ni amagambo ya Dr. Ministre utuma twishima ariko urumva ko album yose yarayumvise yes of course yarayumvise indirimbo nsubiramo kenshi yes ati nanjye ubwanjye tungana mwadukumbuje hip hop ya kera bivuga ko we izi hip hop za kano kanya kuri we ni nazo akeneye kubera ko hip hop ya kera irimo injyana y'umujinya mu njyana y'umujinya ni nawe usangamo izo beef turi kumva zabazeho trap na ba Kevin muri iyi njyana kuri iyi album n'ubundi iyo urebye bayibanze cyane ku njyana y'umujinya no namubona fo nayo irimo kuri kwinshi cyane yes arimo kuri kwinshi bitandukanye n'indirimbo zakora ujyanye mu kabyiniro cyangwa se ya ndirimbo ukeneye kugira ngo abantu bazaye byinshi zatandukanye n'izi ngizi kuko indirimbo irimo kuri kwinshi nyine ikeneye ya ndirimbo ucuranga umuntu agatega amatwi akayumva ntabwo yandi umuntu azabyumva ariko kubyina ntibihura bitinde kandi indirimbo yicara akayumva neza cyane niyo mpamvu nyine avuga ati mudukumbuje za ndirimbo ariko bivuze ko izungu batazumva badukumbuje injyana ya kera injyana y'umujinya hip hop ya kera ubona hip hop ni injyana y'umujinya ibindi bagiye bibikora ariko nabwo bakubwira ko bayikoze baba badashaka gucuruza hari ubutumwa bashakaga gutanga nyine babereka ko hip hop ntaho yagiye nuko ubwo bivugira kabisa minisitiri rero uretse gushima album y'aba baraperi minisitiri utuma twishima yabijeje ko nubwo izuba ryavuye cyane bazaganira bakareba ko yabaye inkunga ibi byo kuba izuba ryaravuye cyane yashyizemo ariko kandi agashyize mu rwishima yabijeje ko nubwo izuba ryavuye cyane bazaganira bakareba ko yabatera inkunga abantu benshi bakaba bibazaga bavuga ati aba baraperi turabazi bagira ingeso zo gukora indirimbo ntibakore amavidewo imunga yo gukora videwo yitwa nkubona fo irabonetse oya ntabwo ari indirimbo kandi ariyo akunda ni nayo yatumye nyine ni nayo yatumye abatera inkunga ntabwo avuze ko ari indirimbo fata ni inkunga yabemereye twebwe direkite duhita tubyerekezaho tubyerekezaho ngaho inkunga uzayikoresha iyo washaka oya niba nyine batekereza bahita bayidukoreramo videwo ya nkubona fo oya ntabwo wabuze inkunga yo gukora videwo ya ntabwo icyo nashimira ahubwo bo nk'abaraperi bagiye gukora igitaramo basohora indirimbo esheshatu nta videwo n'imwe video zizaza nyuma sa si ikibazo zizaza nyuma oya ubundi wasohoye EP by'ukuri wakagombye akenshi EP isohotse ni ibintu dusanzwe tuzi video zizaza nyuma ahubwo iyi nkunga bakeneye ni iki ni icyo gitaramo cyo kwimurika icyo cyo kwimurika iyo EP bagiye gukora icyumba cy'amategeko
bagomba gukora igitaramo cyo kuyimurika tukayibona tukabona uko tukabona kuri stage baturimbira izi ndirimbo nk'uko twazikunze babanje bakadoha video bakeneye yo ngo niba kiriye video ntago ari ngombwa cyane tukabanza tukareba ko video zabo atari sakarese video ntago ari ngombwa dukeneye lyrics gusa video yacu kabereye sakarese urayize wari umwana ntago nwabuyize sakarese nakarimbo kera baririmbaga kakarera abantu ko kuzenguruka uruziga sakarese ngaruka dutebuka kadutebuka Mubitsi shize nibwo Riderman na Bulldog basohoye iyi album bise icyumba cy'amategeko igizwe n'indirimbo esheshatu wakongera ukaduciramo muri make indirimbo esheshatu ziri kuri iyi album uburyo zimeze tukumva niba abantu banayibuka cyangwa se nawe ubwawe niba uyibuka cyangwa uheruka kuyikora uvuga ko basohoye indirimbo ikarangiriraho ngaho gusa abanyamakuru benshi nyine bashiduka uyu munsi bakora iyo nkuru ariko ngo iyo birangije kuyisoma kugiye kuba nk'abandi ngo mperuka munyakira mu kiganiro gusa icyumba cy'amategeko igizwe n'indirimbo esheshatu mbere yuko utubwira izo ndirimbo ni indirimbo yakiriwe neza n'abakunzi ba hip hop aho bayisamiye hejuru bagaragaza ko uretse kunyurwa no kuba aba baraperi bongeye guhurira ku mishinga ariko banakoze hip hop ya nyayo bakoze kunyota hip hop kabisa Okay, indirimbo esheshatu nk'uko wabivuze nubwo nahoze mburanye bayita ngo na album indirimbo esheshatu ibaho sinzi aho babikuye gusa indirimbo ya mbere kuri iyi EP cyangwa se extended play cyangwa se sweet tape cyangwa se mixtape kwa bita kose reka nkubwire ko indirimbo ya mbere iriho niyo bise hip hop niyo ndirimbo ya mbere bakoze dore ko n'indirimbo ariko zije bwa mbere ku nshuro ya mbere bakoze mbibutse ko iki ni igitekerezo cya Mico the Best niwe wababwiye ko bakora akantu nk'aka ngaka birangira cyane ko na Mico the Best indirimbo ifite aba baraperi bombi bahuriyemo nk'abarejande mu muziki abwira ati ubundi mwazakuranye akantu birangiye bagakoranye mbibutse ko ku munsi bakoraga indirimbo ebyiri niko byagenze hip hop indirimbo bakoze ku nshuro ya mbere indirimbo igaruka ku njyana hip hop cyangwa se aho abaraperi bumvikanisha uburyo ariyo njyana cyangwa se ukuri kuri muri njyana ngo yakabaye ikundwa nubwo irwanywa cyane cyangwa se abantu batayishyigikira rimwe na rimwe nk'uko babigaruka muri indirimbo baririmbamo cyangwa se uko bagira bivuga kenshi na kenshi bakava ko ngo abaraperi bahura n'imvune banyuramo nyinshi cyane ariko ngo ntabwo bahagarika gukora hip hop bazakomeza kuyikora nubwo badashyigikirwa nimwe mubyiza amagambo y'indirimbo ubwo nawe wari yumvise ubwo ufite uko wayumvise cyangwa se icyo wakuyemo indirimbo ya kabiri niyo bise mise kigoramya kugira ngo ibigoroye ni yayindi igoramye iri ndirimbo abaraperi baba bagaragaza ko bakora injyana bakunze gusiga icyasha cyangwa se bakavuga ko ngo abaraperi nka tebe atitwara neza mwagiye mu byo bavuga ati ngo nagara niya mise itagoroye kibingaba ni bande n'iki n'iki ariko bakavuga ati ngo bavuga ibyo ngibyo bo ni bande bo ni ba mise kigoroye ni ba mise kigoramye niba babwira muri iyi ndirimbo hanyuma indirimbo ya gatatu niyo bise amategeko icumi iyi ni indirimbo nanone igaruka kuri byinshi cyangwa se ivuga ku buzima busanzwe bw'abantu benshi babamo aho bavuga ko ngo ibikorwa bimwe byahawe ikuzo cyangwa se ibikorwa by'iki gihe bihari byahawe ikuzo muri iki gihe baganisha ku bikorwa bibi bigamye byahawe imperere muri iki gihe bavuga ko bakomoza ku ngiro z'ibikorwa bigayitse birimo kwiganza muri iki gihe ibyo bakomozaho hari naho bavuga bijyanye no kwibagisha kwiyongeresha umubiri bakabona ntabwo bagikunda uko baba bateye ati abantu bariyanze ntabwo bakiri babandi aho umuntu asigaye abona ataye yakifuza ko yaba ameze ukundi kuntu nibyo bagaruka muri indirimbo amategeko icumi indi niyo bise nkubona fo ariyo ndirimbo minisitiri yakunze ndavuga Dr. Abdalla indirimbo yitwa nkubona fo bagaruka ku buzima bw'abantu bakinira ku iterambere ry'abandi cyangwa se niba ukinira ku mbehe y'undi muntu ati nkubona fo indirimbo nanone irimo amagambo akomeye cyane ubwo nayo mugende muyumve indi ni iyitwa mubaniga inkigaruka ku buzima bwinshi mu basore baba ari hanze ahangaha mu mageto byo babamo ibyo bakora byose mu buzima bwabo bwa buri munsi nawe niba uri umusore ndazi ko indirimbo nawe uza kuyisangamo nibagarukaho n'urundi ndirimbo bise mubaniga indi ndirimbo ya nyuma niyo bise bakunda bapfu indirimbo igaruka nyine ku muntu utengwa cyangwa se gutengwa kuba hagati aha ngaha aho usanga umuntu batamuvuga neza ariko wajya kureba ku kiriyo cye bakavuga ati yari umwana mwiza ibyo bivuga kenshi iyo umuntu bagiye gushyingura umuntu ati bizagorana ko wabona umuntu hagira umuntu umuvuga nabi aha ngaha niho Bulldog avuga ati aba bantu nabwiraga ibyabo cyangwa se naherezaga ibyabo ati ku munsi wo kunshyingura niho bazaza bamvuga neza nduva izo ngizo zizi kuri ngaye ngo korera urumva ko abaraperi bari mu kazi ku munsi w'ejo twari turi ku baraperi n'ubu ngubu twicaye ku baraperi urumva ko byanze bikunze abaraperi isama bigaragaza ariko Riderman na Bulldog batubabarire bakore igitaramo cyo kutugezaho iyi EP ibyo nkubwira video ntabwo ari ngombwa cyane nyine Mico the Best niwe wabahaye iki gitekerezo Mico the Best ni umwe mu bagabo bafite ibitekerezo biri clean kandi bikomeye bya cyari ariko njyewe mbabazwa ahanini nuko ibitekerezo bigari binakomeye
hari n'igihe abigurishaho kugira ngo bibibye none se niba indirimbo samara n'icyo the best yarayigurishije kugira ibitekerezo byabivugira ubikora yes hari indirimbo nyinshi Micho the best amaze gukora akazi rekora akaba tumusanda ufite amafaranga nayiza none se Daniel ntazandika akazitanga sikaba nziza ariko kwitanga wararangije kuyiririmba n'abantu barakubwiye ati indirimbo irarenze bari ikibazo gikomeye ari je udafite amaraso yatubiye ibintu bikundwa cyangwa se udakunzwe ukabereza rishoboye niyo ndibo ora senta nikiye n'abane nago bivuze ko nibushoboye ibindi n'ibindi bishoboye hari je bereza rishoboye cyangwa se abo byahiriye reka tive gutyo da kuri YouTube byungu yitwa Clement Muhirwe ati ese mwagiye musoma na comment za YouTube okay kono mundi turazisoma kabisa ati ndabumvira mu karere ka Nyanza umurenge wa Busoro turi kumwe na 5 kuri 5 izo ni comments ziri kuri YouTube ase fata project ufite yo kuza gusesengura muri leta zunze ubumwe za America ni ryari tukwiteguye babwire rero babwire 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 mono venkene mfite project bigeza kuri kangaye bigeza kuri kangaye kangwe interview mu kigali ubuse biracyari igitekerezo ntango bya byatangira kuraninga none se biracyari igitekerezo biracyari igitekerezo cyavuye hehe so nkuko mwubwira ko ndi umusesenguzi wa mbere mu Rwanda uyoboye umurwa wiradaye ambabwira ati nashyizeho departement y'ubusesenguzi aka kanya mu Rwanda na radio na gitangazamakuru kidafite umusesenguzi nkuko mu minsi ishize bakubwiraga ngo na rugo rudafite umukinnyi nta rugo rudafite umusani ubuhanzi yeye ubu ngubu noneho na rugo rudafite umusesenguzi okay ariko tukivuga iby'abakinnyi n'abahanzi hari umunejo wa Nestori ya hatana Yesterday, yesterday, you know, you want to get your time. Where did you take it? Yesterday, you took it. Harumono, I'm going to go. Iyo umukinnyi w'umupira w'amaguru ibinyamakuru bimivuze cyane bikamuvuga hirya no hino nyine ngakagira iti abanyamakuru bakirwa bamvuga ngo isoni ngo zimwicira mu majipo y'abagore. Nabivuze bivuga ko nabivuze abakinnyi nyine no kurya abantu. Arumva nabahanze niko niko oya abanzi no gukuraho phone oya ayikura hari hehe ayikura hari hehe so urumva rero nuko mbira ngo ndi umusesenguzi wa mbere ni ibintu byo gushimira imana yari ingwano ikomeye byatari gukwintroduce icyo kintu mu matwi y'abanyarwanda bakumva ko umuntu ashobora kumara amasaha atavuga ibintu by'ubusesenguzi bw'abahanzi gusa yeah hari biganiro by'imbuga z'imikino bakavuga umupira amasaha 2:30 bikarangira ariko ngo byashobize kugira ngo abantu babikore birebire bagategereza ku cyumweru ninjoro eh cyangwa se bagashyiramo imiziki cyangwa bagashyiramo imiziki n'ababivuga bakabivuga babyorosaho n'abanyamakuru bagakurira zimwe na zimwe ukajya kumva ngo ibyo bintu by'abahanzi ntabyo nzi yes hari umunyamakuru w'imyidagaduro ze urumva so ubu ngo rero ubusesenguzi nakubita ikinyuma ku mbuga ikubuye murahamarida abantu bigererayo ibyo bintu kuri ubu ngubu nta cano ikorera mu Rwanda idafite umusesenguzi byagorana byarwaye imyaka ibiri kwentroduce uwo mwuga w'ubusesenguzi ku ma YouTube channel cyangwa se online nawe soze na covid cyane ni igitekerezo cyaje nyuma ya covid reka muri covid abantu baricaye batyaza ubwonko nibwo wicaye cyaza ubwonko uravuga ati abantu wagikora kuko twari twigunze wagombaga gutekereza ikintu wakora wenyine hatabayemo involvement y'undi muntu wari we wese exactly ariko wabikora nyuma ubusesenguzi butangiye rero nabyibuka kuri YouTube abantu bane yamabuye ko bari bataramenya wagwana bari basanzwe ibiganiro byo kuri YouTube ibyo bisesengura bya comedy cyangwa se by'abantu baza gukora nyine ibyo ntabwo bisesenguye ko ari ghosting umuntu akaza akamubaza ibyo bakaje akavuga uburyo akunda abagore ndetse n'akavuga amakariso yambaye ndetse akavuga uburyo akivamo kakava bikarangira akavuga uburyo akinyuma umugabo